Turi ku itariki 2 z'ukwezi kwa karindwi umwaka n'ibihumbi 2025. Ni inkuru ibabaje ngira ngo muri kubona kuri screen zanyu, yitwa Diane, benshi bamwitaga izina Diana ariko ubundi ubusanzwe yitwa Diane. Ni inkuru rero ibabaje, ni inkuru igomba gusigira isomo rikomeye njyewe nawe uyu munsi tugifite amahirwe yo kubaho muri buno buzima. Wenda kubwira abantu nkababwira ngo uyu munsi niba uzi neza ko ukiriho, ukaba uryama bikemera, ukabyuka bikemera, jya ushima Imana, kubera ko aya mahirwe ufite uyu munsi hari umuntu wayifuje ariko ntayabone. Uwo nguwo ni uwamaze kugera ahacecekerwa. Ndakubwira abantu nkababwira ngo abazima bazi ko bazapfa ariko abapfuye ntacyo bazi. Mu yandi magambo, twebwe bazima uyu munsi, twebwe turiho tuzi neza ko tuzapfa, ariko babandi basinziriye bo ntabyo bazi. Uyu munsi rero kuba ukiriho ni amahirwe akomeye yo kuzirikana ku iherezo ryawe. Ngira ngo ni inkuru ikomeje kugenda ishengura imitima y'abantu bagiye batandukanye, nta nubwo ndaza kuza kuba nabatindira, wenda kuba nabagezaho icyishe Diane cyangwa se Diana ku kazina benshi bakundaga kumutazira. Ngira ngo ni isomo rikomeye. Buri wese kuri ino si buriya agira iherezo rye cyangwa se agira umusaraba we. Nshobora kuzava kuri ino si nishwe n'uburwayi runaka, ushobora kuzava kuri ino si uryamye ugasinzira. Ntabwo ndi bubatindire, nababwiye ngo hagomba atindira. Amakuru avuga ko Diane yavutse nk'uko nyine abandi bose bavuka, birumvikana of course. Hanyuma rero arakura, uyu munsi akaba yarageze aho yishimira ubukumi bwe. Amakuru anavuga ko yari n'umukobwa rero, akaba yaratuye mu gihugu cya Uganda. Ngira ngo mu by'ukuri ubirebesheje amaso y'umubiri urabona ko nyine nta kibazo na kimwe yari afite, wabonaga ko nyine ari umwari donc wishimiye nyine ubuzima. Ariko abanyarwanda nibo baciye umugani, baravuga ngo burya uko byagenda kose ntuzigere na rimwe wirata ku muntu ngo umwirateho witwaje umubiri wambaye, kubera ko ngo umubiri ubyara udahatse. Uyu mubiri twambaye ni umubiri w'inyama n'amaraso, ni umubiri upfa, ni umubiri ubora. Rero Diane, amakuru avuga ko yaje kwicwa na kanseri. Iyi kanseri ngo ijya kumufata ntago mu by'ukuri byapfuye guhita bimenyekana. Ngira ngo murabizi kanseri ni indwara ibanza kuza ikiyoberanya, ukaba wanayirwara igihe kinini ariko utaramenya mu by'ukuri ko ari kanseri. Kanseri ziri ubwoko butandukanye, hari izo mu maraso, hari iz'uruhu, hari izo mu gifu, hari izo ku bwonko, hari izo nyine zigiye ziri mu byiciro bigiye bitandukanye. Rero amakuru avuga ko na Diane ariko byaje kugenda kurwara ino kanseri, yayirwaye igihe kirekire ariko ngo ataramenya ko ari kanseri. Rero bikomeje kugenda bifata indi ntera cyangwa se uburwayi bwiyongera, nibwo yaje kujya kwa muganga nyine yifatisha ibizame byose, indwara zose nyine arazisuzumisha. Hanyuma rero kwa muganga baza gusanga ari kanseri arwaye. Murabizi iyo urwaye kanseri baguha nyine imiti runaka yo kuzajya ufata, ndetse ukandikirwa n'imiti wenda ya buri cyumweru cyangwa se buri kwezi bitewe nyine na stage nyine kanseri yawe igezeho. Rero amakuru avuga ko na Diane ariko byagenze, bamwandikiye nyine imiti nyine nk'abandi bose nk'uko
umurwayi wese wa kanseri ufite kansa iri kuri stage nyine donc nyine kuri stage nyine iri hejuru ku buryo nyine umuntu aba akeneye imiti cyane mu buryo buri urgence. Rero nawe niko ngo byaje kugenda, ariko n'ubundi akomeza kurwana n'ubuzima, akomeza kugenda n'ubundi akora ibishoboka byose, imiti agirirwa n'amahirwe akajya akayibonera ku gihe, ariko biza kurangira yitabye Imana. Rero ubuzima bwe buba burangiriye hano kuri ino si. Ni abantu mwe buriya urupfu ubundi rwagakwiye gusigira isomo rikomeye umuntu wese uzi neza ko akiriho, kubera ko buriya urupfu ni umukandida wa buri umwe wese, cyangwa se umuntu wese ukiri muri buno buzima ni umukandida w'urupfu. Sinzi ariko wagakwiye kuzirikana ko abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye ntacyo bazi. Impamvu mvuze gutya ni uko mu gihe uzi neza kuzapfa, byanga byakunda hari umukoro wowe ubwawe ufite ugomba gukora kugira ngo uzapfe nk'uko abakiranutsi bapfa. Ijambo ry'Imana rivuga ko nta mukiranutsi upfa ahubwo asinzira, kandi ngo uwapfuye wese yizeye Kristo ngo uwo nguwo ngo azongera abeho. Muri kumva icyo kintu? Nta mukiranutsi upfa ahubwo arasinzira. Rero ndakwifuriza ko wita ku iherezo ryawe. Hari abantu rero benshi bakunda no kugenda batubaza ngo ariko kubera iki mugenda mutugezaho inkuru zimeze gutya zibabaje, ngo mukunda abapfu, ngo mukunda gutya na gutya. Ariko ndagira mbwire ngo ibi ngibi ntabwo wagakwiye kuba ubimbaza, kubera ko ari ibyo n'umuntu ucuruza amaserikeri nyine imva, ibyo nawe wakabimaje kubera iki ucuruza amaserikeri, kubera iki? Ni ibintu dukenera mu buzima bwa buri munsi. Byaba bibabaje kandi biteye agahinda upfushije uwawe ukabura naho kumushyingura. Murumva icyo kintu? Rero ntekereza ko mutagakwiye kutubreminga, mutujudginga gutya na gutya ngo no gushinyagura. Oya, ahubwo no kukwibutsa ko ngewe nawe ubuzima turimo ari ubuzima bufite iherezo kandi bupfa, bityo ugahora witeguye ukarinda itabaza ryawe kugira ngo Kristo naza azatware itorero rye, nawe rero uzamuranwe n'abera bose. Rero mu wundi mbashimire kandi mwifurize no gukomeza kugira ibihe byiza. Imana ikomeze kubarinda.